hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca, le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi. I have a dream. Ugwa mu mare no kurindimuka kw'ingoma. Meine Arbeit für Richtigkeit. Ob du glaubst, dass ich impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi. Yes we can, yes we can, yes we can. Nibigano mutegurirwa na Twishime Jean d'Office. Ubwo uko byatangiye byatangiriye muri sogondere mu mashuri kandi bihereye gitarama. Yere gitarama noneho abana bishogwe ndetse nagira ngo niyo mbarusomo byakwiye icyorezo cyakwiye amashuri hose hatangira kuba segregation hagati y'abanyeshuri ni ukuvuga ivangura hatangira kuba ivangura ry'abana b'abahutu n'abatutsi. Ubwo rero abana b'abahutu boshwa kujya bica abana b'abatutsi bari kwigana. Ibyo byarakozwe? Byarakozwe. Barabica rwa yakozwe kuko nubari ubiri inyuma code dikemara kuba yaje kumenyekana yitwaga ni Yunzima Maximilian yari deputy cyo gihe ari umunya gitarama ariro proche do Kayibanda. Ariko noneho ibintu bimaze bivuye mu banyeshuri abanyeshuri cyo gihe bamwe ntibiga bagi wakize icumu akabera wati ntago ndashobora guhiba tanyishira biza mu bakozi ba leta nje ko nari i Kigali ubu niba ndi gukorana n'umututsi cyangwa ari indi service iri gukorana irimo abatutsi rwaca mu gitondo muratashye mwese muvuye ku kazi mwaza mu gitondo ugasanga liste ku biro byanyu ngo ubu ntabwo bwawe wowe ntugomba gukomeza akazi winjire mu biro ntabwo urakoranga wihe ukingire yuko uri umuntu undi weya ku isomo ngo ariko ngo uko winjiye ntabwo ubonye agapapuro kanditswe ari ariko se kuko nta wundi akagwaye mugenzi wawe niba uri umuti niwo mugenzi wawe umututsi mwabanaga ati se kuko se ufunze se biri mu rugo nkore sinsanga uragenda ariko se uko mwari abantu banyuze ku ntebe y'ishuri nk'ibyo bintu by'ukuntu abanyeshuri bijwe mu mashuri yisumbuye icyo gihe ku maradiyo byaravuzwe barabihurahuye cyangwa se barabicecetse mwabyumvaga mutyo mutyo gusaba nta kundi komaradiyo ntabwo byakunzwe kuvugwa ahubwo ibikorwa byo byarabaga abaturage bakibaza bati biniriki kuko icyo gihe mbese u Rwanda uko rwari ruri twari tuyikorana n'ubundi ntabwo ari mu Rwanda gusa twarebanaga n'ayingwe n'i Burundi. I Burundi ndibuka ko umuminisitiri witwaga w'ububanyi n'amahanga ariko agasimbananiye Aretano yakoze sikari Kanombe agiye kujya mu Bubiligi ngo yavuye i Bujumbura muri Sabena. Ariko icyo gihe minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda yitwaga Munyaneza Augustin bagahora batukana kuri radiyo w'u Rwanda tukana n'uw'i Burundi. Icyo gihe kandi noneho Micombero nawe ntiyavugaga rumwe na Kayibanda. Ubwo bigeze aho ndibuka ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga icyo gihe Munyaneza atiriwe ajya kwakira mugenzi we w'u Burundi ahubwo yohereje umusekirite jenerali we yitwaga Gakire kujya kwakira icyo kintu ngo sinshaka kurebana na cyo mwana icyo gihe hari kugwa ingoma yande irindwi na gatatu kugwa hari Kayibanda. Ubwo ibintu bitangira gututumba gutyo abantu barapfa mbijya no mu baturage none abatu nabo batangira gutwikira abatutsi bo ubwo haza kuba ikintu cyitwa umukwabu wabaye mu kwezi kwa gatandatu muri mirongo irindwi na gatatu. Umukwabu ubaye ari abakozi ba leta n'iki bose babajyanika ko ngo ni umukwabu bakoze waba uri gutanga abo bafashe bose bose babajyanye gako babajyanye iki hari ikigo cya gisirikare babashifungira muri icyo kigo babajyanye gako rwose babahanze ariko garde par militaire none bakajya babukiye mu gitondo kabuze umuntu wo gukora hakerekane kate batigenda gucyo abandi basigarayo hari abagize amahirwe basubira mu kazi icyo gihe abandi bagahiruka icyo gihe noneho icyo gihe uwo mukwabu Kayibanda wari perezida wa repubulika we bawukora atabizi ahubwo intuza bakozwe n'abasirikare we akeka ko ari kudeta yarasa akeka ko ari kudeta yarasa kuko icyo gihe niho hari bamaze polisi nasiyonari na garde nasiyonari niho bari bamaze kubihuza mu kwezi kwa kane barabigize noneho arume rwandeza kumbiri hari garde nasiyonari na polisi nasiyonari
yandira muri yaje kugabyana imana ahubwo kwa Kayibanda nta rumikwandeze twagira kwa dufite gaje nationali wa rumikwandeze nakwita ubu tukagira none na police nationali ari no yandira muri cyangwa si police nationali nuko rero akavuye ugo karakomeza karakora akavuye karakomeza karakora ariko noneho urwanda rwari rwugajwe nibazo byinshi icyambere umva bari kwica bo byacyutse mu bana mu mashuri byaje mu bakozi ba leta noneho nyuma hakaza ikibazo cy'akarere bo urukiga navuga ngo nibyumba ni Ruhengeri ni Gisenyi niyo waba uri umuhutu ukarebana n'ubundi yingwe n'umuhutu wo mundu w'igitarama igitarama twe tukavuga ngo nako kubyo ntago nakwikuramo twari niko twavugaga ngo igitarama ni ifite leta kuko perezida yari umunyagitarama igitarama yari ifite Kayibanda ari perezida wa repubulika bo ikagira Harerimana Gaspard ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu bo ikagira Munyaneza Augustin ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga bo ikagira uwitwa Bizimana colonel ma kapiteni Bizimana ari mini ari secrétaire d'état la jeunesse ikagira Nyiribakwe Godfroy ari secrétaire d'état au ministère de la fonction publique ubwo batanu n'ubwo kwiteho no kugira umunyamabanga mukuru wa MDR parlementaire cyo gene we urukomeye kubera ko ari parlementaire yayoboraga yego akagira yikwaga mbara ubukeye atanaza ubwo rero mvuze babo ku nzego zo hejuru yavuze ba secrétaire général cyangwa ba ministre bari bari icyo gihe yavuze ba secrétaire général cyangwa secrétaire général kwiko ntari kureri yaramya gitarama ba secrétaire général muri présidence witwa Ripo dari wangishe no mubwi imana ya secrétaire général présidence muri président ya secrétaire général abitwa ba narcisse a secrétaire général muri radio Rwanda abitwa ba gakire ya secrétaire général muri minafet nabandi bashumbusha secrétaire général wa ke sociali mbese le place zo hejuru nuko ngo icyo gihe cyagaragaraga nuko ni gitarama yayoboraga igihugu n'ubuyobozi bwinshi buraba baraba bukereho ko ditibereye rero ko ditayaje kuza ari iterero wakomeje kutubwira uburyo yagiye tutumba uburyo yarase nako kavuye kose kabayemo kwirukana abanyeshuri nyuma se njewe nabaye promoteur wa kudeta ni ukuvuga ngo mubayisimbuye mubayisambuye mubasimbuye kudeta nawe wari urimo ni se makisiro premier catalyseur ute rero kuri 33 z'ukwa gatandatu hari kwa gatandatu muri 73 kuri 33 z'ukwezi kwa gatandatu hari kwa gatandatu kuko itariki ya mbere kwibuka isabukuru y'imyaka urumva ku Rwanda rwabonye independence 32 kwibuka isabukuru yo muri 73 rwari rumaze imyaka 63 muri 71 katwe ku isabukuru y'imyaka 11 ngo noneho njyewe nari ndi kunywa mwayiteguraga ku itariki ya mbere kuyambere kuri stade Nyamirambo niho yabera kuko kuri stade Amahoro ntabwo yari yakubaswa niyo stade yari nkuru y'igihugu ubwo noneho njye naje gukubita umuminisitiri wakubise minisitiri kubise minisitiri witwa Minani Frodoine yari minisitiri w'iki wa buri informe turisme wa radio Rwanda na turisme yarashinzwe itangazamakuru icyo gihe na turisme byose byabifatanye mupfuye ikiro na minisitiri kwabaye turi kumwe muri repeshe niwe wari umwe yagendaga muri ka vatiri kaza ka Stroweni Stroweni icyo gihe niyo mavatiri yari agezweho na Mercedes ko zazihari noneho tuwe turi kumwe muri repeshe ariyo bitaga kera na bwo rorore uropeshe yari yabanaga na rasiyera ubwo turanywa igeze aho aza kuvuga ati ariko mu bakiga ko ari ibicucu ari umuntu uriyo waba ari umudogiteri uhari yasi nyakubahwa bwana minisitiri urukiga rwose ubona ko amaperefegitura atatu yumva Ruhengeri na Gisenyi haburamo umudogiteri nk'ubwo si ko seminega Fulgence ko ari perezida wa kuri supreme si lisansiye muri duruwa si umunyabyumva hese uwitwa dogiteri Hakizimana Supriyani uramuzi kwa dogiteri ya medicine we yarangije n'umubirigi ntabwo ari no mu Rwanda yigi hese ubwo ntitugiye ku Gisenyi ntigisenyi n'abafite nenge n'uko njye ndi umunyaruhengeri kose ntimvuye kuvuga bose ngo nosi ngo weho nguri iki
njyewe ndi cyo ndi cyo ndi ntinje ndimbwa karaporo ya nesko nge yari imanite kandi nka bazi kuvita uri sansi bari ko nguvuguza uri kuvugana ndabizi nyakwagana mu isi ndakuru none wataye gushobora gusoha ku gatano nesko ndi ku mwaka kandi twacyo tagusangira hamwe kwari uburenganzira bwanjye kwege tuzizisa bukubwe cyane pandanze washaka kwari kesha ku cyumweru nta kazi gahari uyu ashaka kugira ngo nsohore none ndamukubita uramubwira uti sinsohoka hanga ndamukubita mukubise ba telefona uyitwa munyaruhango ni wari ukuriye polisi yo muri Kigali munyaruhango none nawe akaba yari munyaruhengeri w'umukonyi wabo hari ya mindusi we kugira ngo yejeze minisitiri nyine ko nawe minisitiri agomba kubahwa aramfata nigira inyamirambo wajya tikiri mu rugo ati ndamubwira wari utuye inyamirambo icyo gihe ahitwa he mu biryo ko tu pedore kizi protestante kandi sente cyane noneho ubwo buca ari ku itariki ya mbere nyakanga 73 ariko tukaba twaraganira gukuntu mbisi abantu bamwe harabo twaraga badukuriye harimo n'abasirikare aba koloneli boregera ari komanda wa isi butani kaje abanyarukiri Kigali harimo nk'umusaza witwaga mbona abagino we yagiye gutegera muri fonction ya publique mubarabi barabo mu majyaruguru nabo baraba mu majyaruguru yego hamwe bati ubu habyarimana baramuruzi icyo gihe habyarimana niwe wari minisitiri w'ingabo umuntu abarizi ko kwafitanye ngo n'abana mu batesha umuntu akayibana ngo umuntu akaba habyarimana yakora kudeta kuri aba baramuruzi nta ngurane mu mwere kwahabi hari wenda kanyare ngo cyangwa se sekarire so ariko ubwo ni ibiganiro twaba dukora noneho le 1er juillet njyewe nashatse kugira ngo ninane kwenderanya kwe muhegere perezida wa repubulika uwo munsi kwa perezida si icyo gihe kugeraho byarashobokaga le 1er juillet nari natumiwe nanjye tujya kuri stade Nyamirambo ariko noneho abantu bo muri imigarasiyo hari igihe wafashije n'umuntu wo muri sirote hari icyo bita sirote rwandeza akaba nayo imigarasiyo ariko serivisi zikorana noneho ubwo Kayibanda avugiye cyo mu birori atangiye kuvuga ijambo ibyuma birapfuye bya mikoro nabyaho noneho Kayibanda nawe abatangiye kurakara arakaye ngo ari ubuzungu ari n'umunyarwanda bukora kuri ibyo byuma buyitabe tutabo kabo karabonetse finaruma hazamo indirimbo nziza kompanyi muzika yaririmbye ariko bayiririmba mu muziki gusa batayavuze mu magambo y'abagana seminariste b'inyakibanda bari bararimbye ariko bayitaduriza nk'uko imini nasiyonali bayiririmba utavuze mu magambo nyuma yaho nari nambaye kositime bleu marine tugeze igihugu n'ipantaro rwose terigari z'icyo gihe cyose nyine kandi umusore aje de 26 fasse muri kanane siti ufite 26 icyo gihe je me suis avancé njye bambonaga bakekaga ko ndi muri sure ndi muri sécurité bona giye imbere ya Kayibanda nkora reverence nti excellence monsieur le président uvuga cyane hari mikoro mikoro zari zihari ariko njyewe narazirinze kuko mikoro yarahagurukaga nayo kugira ngo avuge ijambo avuye muri place aho yicaye kuko kuri iriya stade Nyamirambo perezida wa repubulika yicaraga nk'aha uyu ni madamu hano akishyura perezida de la assemblée nationale na madamu hano akishyura perezida de la cour supreme na madamu iyo minisitiri agakurikira kuri eshero ya kabiri gutyo ku stade igihe irazamuka noneho nanjye nkimara gukora za reverence n'excellence monsieur le president abashinzwe umutekano baramfashe njye bahita banzana muri tirande muri gereza zine futarane ahitwa muri rukomera abandi bari mu birura aho ngaho uko njye kuko icyo gihe nkimara gufatwa nari bwiye na maze gufungurwa n'abasigaye ntibujya byagenze gute kuko njye nari nigende bo Kayibanda ijambo cyakore yari yavuze mbere ibyuma kimara gupfa yaravuze ngo ngaho ngo baritema yeze mu gihugu kimaze kuryoha ngo mwabeze ngo zakoresha ngo ni muzikore ariko nta musirikare n'umwe wamuteye amahe nta n'iki ndibuka ko wari wagirije arume defile y'abasirikare yabayeho yari major Gahimano Fabien umunyagisenyi noneho atuka ingabo ngo izo za kudeta gushaka gukora kubera iki kuko yari ikanzu yahinduye mu kwezi kwa gatandatu igihe abantu bose bagega ko noneho abona igihe cyo kuvuga ati abizo za kudeta muri gukanyisha ngo ni muzikoresha ariko njyewe nyuma y'ibyuma yarushaho kurakara ku buryo noneho wirwa se batwarandire
wari mu se joint des affaires de kandi migration ari mwo nkoramo bari bari hafi kwiyamamariza n'ubundi kuba député n'abakuye n'abanape uyu mwaka wagomaga kuba amatora kuko namba pezo icyo gihe yabaga 44 muri 2023 bari baratora president wa republika na madepute ku buryo Kayibanda yabwiye se batwara ati wakwiyamamaza neza ntunzaniye bene wanyu gukumisha ubwo ni ngiye kuko yo munyabenge se batwari wabone hari muri kero iyi babo hari muri kero ubu ni mu karere ka Burera ku ngiye njya gufungwa ariko kubera umujinya n'ibirori byagomba gukurikiraho bata ahantu haraga umuntu n'isi byuma birapfuye muri kuri abarufonsi nawe byakoze babikubara bihinye bati tugende tuje kwiyakira muri hotel de Saint kwa Kayibanda hotel de Saint Jean ni muri Jari Club biri ya bidomire ya Kayibanda rwari rwo rwa Kayibanda Kayibanda amukure kuri tabagira hotel de Saint Jean none abantu benshi b'abanyabihengeri ntabwo babakiga ntabwo bashokoje muri reception cyo bavuye aho ngaho Kayibanda bati harimo dushobora kugera hepfo muri reception n'umuntu ari ku ya mbere ya mbere nyakanga hari ku cyumweru ku buryo Kayibanda yagize n'umujinya kwa mbere abantu bagiye gukora rode ntakonje yatanze kandi ubundi niko byari bisanzwe iyo babaga bigiye gisabukuru y'ubwigenge bwaracyagaga ku munsi ferie batabwacyaga bagatanga kwa Kayibanda ntagatanga ahubwo nawe strategy ye yarayihinduye ariko ubwo nge ndafunzwe kuko nari mfite mwene data yitwaga mvukiye ya polinere ari umusirikare ari operateur muri leta major noneho Kayibanda uko babimbwiye nanjye kuko nari mfunzwe yatumye mu ijoro ryo kuwa kane mu ijoro lokatre hari kuwa gatatu kuko tariki ya mbere twabonye ko hari ku cyumweru kuwa mbere yari ya kabiri kuwa kabiri yari ya gatatu kuwa gatatu yari ya kane iryo joro yatumije Habyarimana Kitaraganya Kayibanda ku musangi we nyine aho ngaho Habyarimana uwo munsi yari asa n'uvuye iwawe mu Gashiza nawe we mu Rwagitumo ku buryo je na Afrika yamwanditse ngo Kayibanda ngo Habyarimana ngo yakoze kudeta yambaye pijama kuko yamuzuki byaje nko mu masaha atanu saa tatu none se bivugwa ko yari Habyarimana yari wabe igise ku gisenge ataha ku mugoroba i Kigali ageze Kigali Kayibanda muhamagara ati za wiru nka saa sita z'ijoro ati temu yaryamye undaraza na benzi yaza yitwaye noneho asanga izindi modoka nazo ziri aho z'abandi yari yahamagaye z'abanyagitarama abantu baba minisitiri nakuye abantu bakomeye bose bo muri ako kare nyine Kayibanda yari yariyegereje iwabo basanga hari lisite ngo bakoze Kayibanda yakoze irimo kwica ko agomba gusinya ko abantu bagomba gupfa gusorema kuko ngo niba ari guteza umutekano muke mu gihugu barimo babica mu mpaka batazari barimo bahotora usigiza ndekwe barimo abari bakomeye bose bo mu majyaruguru noneho Habyarimana ati si bagize bate twaza amanza wenda bakabona ntitukasebe ko byagenda nacyo ngupfa kubafata ngo kandi tukabasinyira gupfa ariko Habyarimana ikintu cyamutangaje ni uko yageze mu nzu muri sare bari bicayemo akabona ibirahuri by'inzoga abo ntabona abantu n'abantu bagiye mu kindi cyumba ngo bumve uko aravugana na Kayibanda Kayibanda atababeshya akababwira ngo Habyarimana yamubwiye gucya cyangwa se yanze ko yamusuzuguye cyangwa ntiyanze gusinya yariste ko Habyarimana irahesha pebele yabashije mbese aho ngaho kuhava agenda ntasenze no kuri Kayibanda ariko kuko imodoka abasirikare nk'uko umuntu azana imodoka yari ari ku aturutse n'ubundi ayikatisha n'ubundi igasubira ikizuru kikagenda iyo yaturutse ni byatuma ahisengera mu modoka bigenda ariko noneho wirwa Bizimana yari tiregerite ni kapiteni wana kubwiye wari sekretari d'eta arafungishe pe arajunesi yahise amurasa arashe arasa umupira undi arakururuka agera kuko kuva harya muri hoteli se nk'ijuye aho kwa Kayibanda uragera muri base militeri ya Kigali hari hafi ni kan Kigali kan Kigali hari hafi agendera ku irinja ageze ikintu cya mbere yabwiye umugarede wari kwizama kigera ngo undi yari ati mu general ati atagira umuntu wongera kwinjira cyangwa si n'uwari we wese muri leta major muri operation muri leta major ati muzi hatagira urindi communication mwongeye kugirana hirya n'ino mbese we asa n'utegetse ministeri y'ingabo ubwo nta kindi yakoze ati ubu bari banyishe nanjye si isoko ejo mu bavanje niko navuga ubwo byari byaratangiye kare
hanyarengwe yari yaragi bari baramuvanye mu bya gisirikare bakijya kuba legitire wa seminari yo kunywa wirwa nsekarije bari baramukuyeho bakijya kuba conservateur du parc national yo mu Kagera wirwa serubuga bari bamushyanyijwe se kuba nawe kujya kuyobora amateyamanuza na seminari abitwa babenda sabe bari babajyanye mu cyayi shagasha benda sabe yoboraga uruganda rw'icyayi rwa shagasha ariko ari koronero noneho ari majoro noneho icyo gihe habyarimana nta kindi yakoze helikopteri yagiye irazana abo basirikare bose bari barabashyize ho masaha saba saa munani z'ijoro kajugujugu bose yari amaze kubageza mu meta majoro habyarimana ati mva yo mwaba mwe muri promosiyo yanjye hari iya mbere n'iya kabiri mwese muri abanjye reka mbabwire ibyari bimbayeho n'iki ati niwe si kutubwira iki niba warashaka gukora kuditayikuri n'ubundi wari waratinze kuditiba cyo iba mu ijoro buracyari kuwa kane rose nk'ibiriye noneho mu gitondo abaturage b'umuturage bakifungura radiyo ye akumva muzike meteni yirimo rwanda rwawe yaruke ndibuka ko ruhashya yayoboraga ingabo za ruhengeri hano muri kamuhoza ko yari koroneri ruhashya pimaki yari majoro iki gihe yari majoro noneho ubwo ariko nawe akaba yari ari Kigali rwakiye mu gitondo abasirikare bose ari yarume mu gihugu hose nta kazi y'abafonctionnaire ugiye gukora musubireyo nta kazi gahari ni konje musubire mu rugo ubwo bigeze mu masaha ine mu masaha atanu uriya mugabo Lizinde Theoneste ku Ramajoro Lizinde agiye ejo bundi yabanje no muri leta yikoza iyo bavuze ijambo kuri radiyo arivuga mu gifaransa no mu kinyarwanda ababwira ko leta yari ihari yasheshwe ku inama ishinga amategeko isheshwe izitutereza insitanse zaje ariko zisheshwe kuko hari icyo bita le membre du comité pour la pénitentiaire ubwo mfashe igihugu le onze nabakubwira amazina bari abantu cumi n'umwe poromosiyo ya mbere yari igizwe n'abantu batanu kuko bari batandatu ke witwa Nyatanyi yari yaravuyemo na fungu ariko noneho batanu ba mbere pumiye poromosiyo y'ingabo z'icyo gihe z'u Rwanda hari Habyarimana Venari hari Kanyarengwe Alexi hari Sekarije Aloyizi hari Benda Sabin iyo ni promosiyo ya mbere ya kabiri hari Buregeya Bonaventure bo hari Ntibitura Bonaventure hari Gahimano Fabien hari Simba Aloyizi hari Munyandekwe Jean Pomusene umunyagitarama hari na Serubuga Aloyizi Serubuga Aloyizi ntukaba premier promotion bari batanu si deuxième promotion bari batanu tuba bari membre le onze membre bagize comité pour la paix internationale abo bose rero icyo gihe niho bahise baba baminisitiri muri minisiteri zari ziriho yuska se ko bashyiraho guverinoma nshya icyo gihe numva c'était une période transitoire muri iryo joro ryo ku ya kane bishyiri ya gatanu ni ukuvuga ngo ku ya gatanu bahise bavuga abo bantu bagomba kuyobora abari hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwamumare no kurinda imuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimbukujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi yes we can ibiganiro mutegurirwa na Twishimeje d'office